bamwita Clement. ngo numa se ngusiga kundana na Nyambo. Urumva hanyuma reka nkwifurize kugubwa neza, nizere ko gahunda zawe ziri gukomeza kugenda neza, nizere ko waramutse neza kandi Imana ikomeje kukurinda, umunsi wawe ukaba ugiye kwirirwa neza nanone kandi ukaba urira neza kabisa nkuko ugenda ubyifuza. Hanyuma reka nifurize mwebwe mukomeza gukurikirana Birashoboka TV Rwanda umunsi mwiza nanone, nizere ko Imana ikomeje kubarinda, ikomeje kubandindira kabisa, ibintu biri kugenda neza. Hanyuma turaza kugaruka ku byamamare hano bigiye bitandukanye bikora ibitangaza. Tugaruke kuri Titi Brown, ni umwe mu badanseri cyangwa se n'umwe mu babyinnyi bagaragaye mu ndirimbo zigiye zitandukanye. Hanyuma tugaruke no ku wari umukunzi we twabitaga ngo ni ababesto mu busanzwe nk'uko bakundaga kubyivugira, ngo ni ababesto hafi aho ngaho, gusa ukabona ko harimo akantu k'urukundo, biza no kugera naho urukundo bigaragara neza kuko barurimo. Gusa uyu munsi ntago basa nk'abarurimo. Ni Nyambo ndetse na Titi Brown tugiye kugarukaho, ni bamwe mu bantu twamenye kandi twakunze turi benshi bakora uduchallenge dutandukanye ku ndirimbo nk'uko bisanzwe titagenda bikora abyina, bagakora agachallenge babyina, ndetse no muri filime baje kwisangamo bose, muri My Heart bose baza kwisangamo bari gukinira hamwe. Gusa uyu munsi wa none nta yindi nkuru iri kuvugwa, biravugwa ko batandukanye. Uyu munsi turaza kurebera hamwe ati se ni ukubera iki batandukanye, byatewe n'iki, nizihe nkuru ziri kuvugwa ku mbuga nkoranyambaga kuri aba bombi, hagati ya Titi Brown ndetse na Nyambo Jessica. Hanyuma w'icyo nkubwira ni ugukora subscribe niba utarayikora kugira ngo tujyanemo neza, kanda subscribe, wibuke no gukanda ku nzogera. Hari abo bahita bahereza akajambo kanditseho ngo all, aba ari amagambo menshi, gusa hejuru handitseho ngo ijambo all, ukirike kuri iryo jambo, ubundi ibyo tuzajya dushyiraho byose ujye ubibona. Hanyuma ikindi ndaza kukubwiraho ni uko wajya kuri like, hari ijambo riba ryanditseho like munsi ya video yacu tuba twasize ku rubuga rwacu rwa Birashoboka TV Rwanda, ukanda aho ngaho kuri like, nuko utwereke ko wakunze ibintu byacu kandi dukomeze tugutamo n'ibindi bigiye bitandukanye byiza bigezweho ku mbuga nkoranyambaga, hagati y'ibyamamare, abahanzi, filime nyarwanda n'ibindi bigiye bitandukanye, abadanseri. Uyu munsi twageze no ku mudanseri ni Titi Brown twamenye kandi dukunda turi benshi, niwe twagarutseho hamwe na Nyambo Jessica, no mukinyi wa filime. Uyu nguyu yakinye filime nyinshi kabisa, muri My Heart, Big Mind, yose agenda agaragaramo, afite n'indirimbo na filime ze, harimo nk'iyitwa Ibanga kabisa. Ni filime igezweho, ni filime ikunzwe cyane. Hanyuma aba nibo tugiye kugenda tugaruka. Ujya muri comment utubwira ati abangaba bose wowe ubona barapfuye iki, wowe ku ruhande rwawe wabona urukundo bari bafite rwari urukundo ruhambaye, ari urukundo ubona ko kugira ngo rusenyuke aho ngaho vuba bigoranye, se byaje kugenda ute? Ni ibintu bitangaje kabisa. Hanyuma nakubwira ngo kuri ibyo bintu ubundi dukomeze tujyanemo, sharinga n'inshuti zawe zigenda zimenya amakuru ahari katono. Hari abantu bakunda inkuru za Nyambo na Titi Brown ariko bakaba batazi ngo bazisangaye, basharinge kabisa, bagende babona ahantu bakura inkuru zimeze inkuru z'ibyamamare. Hanyuma reka nkubwire ngo nyuma gatoya ndaje duhite tugwamo tukubwira impamvu bashobora kuba baratandukanye, n'iki kiri kuvugwa, dore ko n'uwitwa Dumba nawe yakakije kabisa. Dumba nawe amereye nabi Titi Brown, amubwira ati wowe uri down kabisa, uri down, nicyo Nyambo yaje kubona kuri down. Hanyuma reka nkubwire ngo mukanya ariko nyine byo byarasaga, iyo wabonaga Nyambo ukabona n'uwo muniga wajyaga ubona bameze nk'aho basa, iyo bajyaga babesha abantu ni brother na sister byagiraga, ariko umutipe uwo muniga ntabwo afite vibe. Rega Nyambo afite amaraso, nta vibe agira, uwo muniga nta vibe. Yes, nkomeje kugusuhuza nanone ngo ikaze kuri Birashoboka TV Rwanda. Tugenda tukubwira amakuru y'ibyamamare bigiye bitandukanye hano mu Rwanda, muri sinema, muri filime ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye.
mu ndirimbo, ubwo ni abahanzi ku rundi ruhande. Hanyuma tukugarukire no ku bantu bakoresha YouTube channel ibyamamare, tugende tubavugaho, tumanuke nanone tujye hahandi twita mu badanseri. Uyu munsi nahandi turakugarukira, tukugarukiye kuri Titi Brown na Nyambo, uyu bamwita Miss Nyambo. Uyu Miss Nyambo, uyu nguyu Jessica, uyu nguyu we na Titi Brown ni umwe mu bantu bagiye mu rukundo ariko bakajya babihisha bavuga ngo ni ababesto n'iki gusa nyuma byaje kumenyekana ko bakundana kuko urukundo barujyamo neza. Bashobora kuba baratangiye ari ababesto gusa bikaza kurangira bageze mu rukundo bya nyabyo, kuko no muri filime ya My Heart byageze nyuma Titi Brown agaragaramo kandi tuzi ko ari umudanseri umwe yagiye yigisha undi ikintu cyazi. Urugero nko kuba Titi Brown nawe yarakoraga uduchallenge ukabona ari kubyinana na Miss Nyambo, wabonaga ari ibintu byiza, urukundo rwabo wabonaga ari rwiza, n'ahantu mbese rwagera gutya ngo rube rwatsikira. Gusa uyu munsi wa none haravugwa ibintu bigiye bitandukanye ku mbuga nkoranyambaga, hahiye, hari kwaka, ziri kugurumana byakaze. Abangabo bombi biravugwa ko noneho iby'urukundo byaje kuba byagera gutya bikibirindura, ubwo bihita bihindura inyito, ubwo biba opposite. Icyari urukundo kiza kubamo kwangana hagati yabo. haravugwamo indobo kabisa. Bivugwa ko Titi Brown yariwe indobo na Nyambo Jessica. Dumba nawe yaje kuba yabigarukaho avuga ati Nyambo Jessica ni umuntu umuntu ni umunyamujyi, we akunda ibiswaga, mbese akunda vibe. Dumba yaje gukomeza avuga ko nyine cyatumye Titi Brown batamukunda cyangwa se baza kugira gutya bakamurya indobo nuko we nta vibe agira, nta biswaga agira, kandi Nyambo arashushe byahatari. Ntago Titi Brown yagombaga kuba yakomezanya na Nura Jessica Nyambo, bitewe nuko Titi Brown nta vibe agira. Ibye no kubyina agashyiraho tudanse, ariko ni wa muntu utuje byahatari, aratuje cyane, nta biswaga, nta vibe agira. Ari nayo mpamvu ngo Nyambo ashobora kuba yaragize gutya akaba yamurya indobo, akaba yamukatira. Nyambo ntabwo amukundaga neza kubera nta vibe agira. Nyambo nyine ni akabandi mani. Nyambo abashaka ibintu nk'ubu ngubu ushobora gusanga nk'iki cyamubo warinze nacyo. Nyambo yashaka ibintu byihuta, afite amaraso ashushe. Hanyuma bivugwa ko bajya gutandukana bari basohokanye ahantu ku mazi kabisa. Mu gusohokana Nyambo Jessica abwira Titi Brown ati ngiye kujya ahantu muri bidi y'umuntu, ariko bagenda batajyanye. Mu gihe Nyambo Jessica agaruka abwira Titi Brown ati ibintu by'inkondo n'iki nge mbivuyemo kabisa, nge ndarikuye kabisa. Ahita amurya indobo gutyo, niko bigenda bivugwa. Hanyuma Titi Brown nyine we nawe abyakira gutya, abona ko wanagira ngo ni bya bindi by'imikino gusa. Yaje gukomeza bindi kabisa. Icyo gihe rero ngiye ukuntu nabibona cyangwa se ukuntu nabifata, nk'uko bavuze ngo Jessica ngakunda kuba yajya mu bintu by'ibiswaga, yabonye buriya abafite ibiswaga. Hanyuma bikaba bivugwa ko ari mu rukundo n'uwitwa Kerema manager we, niko mbyumva, ngo ni Kerema kabisa bari mu rukundo. Titi Brown nawe ari mu mazi kabisa, ari mu mazi. Hanyuma n'urukundo byaje kuvugwa ko batagikundana. N'uwitwa King, bamwita Kiramani muri filime kabisa, tumufata nka King, nawe amaze kubaka izina ku rwego rwo hejuru. Kiramani nawe yaje kubigaruka avuga ko Nyambo na Titi batakiri kumwe, gusa nyine sinzi niba bakiri inshuti bisanzwe nanone, ariko urumva bisa nkaho byagabanyutsemo hafi aho ngaho. Ntago ujya no kureba no ku ma-challenge ubu ngubu bari gusohoka, kitari kuba ari wenyine, mu gihe challenge zose hafi ya zose bari basigaye bakora wasangaga harimo Titi Brown, ahari Titi hakaba hari Nyambo Jessica bari kumwe ku biganiro bakora za interview ku mbuga nkoranyambaga bazino dusanzwe tumenyereye. Wajya ku mateleviziyo agiye atandukanye uri gusanga batari kumwe, kandi ubutaha
cyangwa se nako ubushize baragendanaga ugasanga hamwe umwe ari niho undi ari, gusa uyu munsi wa none umwe ari gukora canje y'injukwe n'undi akayikora ukwe. Niba ari ukubyina cyakoze ikintu nashimira Titi ewana Nyambo asigaye abyina, asigaye azi kubyina bya hatari, si bya filime gusa no kubyina usigaye kubona ko no duchallenge ari gukora turi kuba ari sawa kabisa, ibintu ni uburyohe. Hanyuma reka kubwire ngo ndaje nkugarukire ku yandi makuru agiye atandukanye mu kanya gatoya, mu zindi nkuru turagenda tureba. Hanyuma nkubwire ngo Ngedi Eros dukomeje kubana kabisa, nkubwira ngo komeza dukurikirane ukanda subscribe, share, comment ndetse ugire gutya ukande like utwereke ko turi kumwe kabisa 5 kwa 5. Ciao ciao.